niba Pastor Claude nawe ari mukuri ukuri kuzajya ahagaragara bityo jambo ndibuka yuko narivuze ngo rero uko biri kose reka turindire gukora ku Imana ariko umunigo nari nkuriye ku ruhande rw'umwe kuko bibiriya vuga ngo ababurana ari babiri umwe abayigiza nkana kandi bibiriya kavuga ngo muzabamenyera ku mbuto bera byanga bikunda hari imbuto zari zirimo ziragaragara ubiye bahereye banhwerera inzara evo nakubeshya inzara yarashitse kavugishwa n'inzara nta kindi n'inzara nta kindi no se koko nawe urabyemera ko uvugishwa n'inzara hari abadamu baterwa irigondi ugasanga nk'umugabo inaha muri uyu mugi wa Kigali cyangwa se ababitwa abakozi b'Imana bifitiye abagore babo hano mu gikari urumva ariko ntibagaragaza abagore babo oya subiramo sigaratera irigondi ry'ukoro ari umudivorce kugira ngo akomeze abeshya bari abagore benshi bagiye barindagira mu buryo ubwo koko wazagenzuye ukareba muri telefone yawe ababeshya muri telefone ye niba mujya mugira amahirwe yo kubonana ukareba ama message yibereyemo yababeshya kwandikira no kuma SMS batubwira ati ariko tina runaka yarampemukiye ndamubazanishere wawe nini usuko yagiye kumbwira akambwira umuntu nange sanswe nzi ufite ufite umugore n'abana ye baba we numva ndumiwe niyo duhuye ndamureye nkavuga nta shere wa Diane hari aba bose bacaracara ku mbuga nkoranyambaga ninde wari bwabone uzana umugore we kuri kamera kuri iyi kamera dufite abantu benshi batuze vote yego batuzi kandi bazi n'imico yacu itandukanye none se kankubaza riri yajwi rya apotre yongwe ryaturutse ni mwane ya mabuye mukabati nyamara kaheza cyereka buretse nizo message rero birirwa bandika batuzibitse nidusoza ndaza kuguhura utonde ndaza kugwana impamagariro uyu hanze y'iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu Rwanda hari abantu bafite inote ariko babuze ababwira ngo sheri rero ahita gutera amasomo akakubwira yuko akeneye kubaka inzu muzabamo hano muri uyu mujyi wa Kigali nta kibanza afitemo nge kumva ngo runaka yabonye inzu uyoberwa uburyo yayibonyemo ari ayo manyanga none aza tubeshya kuri kamera ati ndashimira Imana ko Imana yamaye iki inzu tekereza aho umuntu leta imufatika mushyira mu kiciro cy'abatishoboye mu rusengero hakaba na numushyirwa mu kiciro cy'abatishoboye no mu nyigisho nyinshi za Yesu naho yakoze ibitangaza nta na hamwe nigeze nsoma ngo nsange yararangizaga gukora ibyo bitangaza ngahita ashyiraho igiseke cy'amaturo ati nkora ibintu irimo n'ibitangaza munshake muzane kamera evode ku cyumweru uzazane kamera mu rusengero yareka tujye tuvuga ukuri nibafungure centre de sante z'umwuka urumva bashyiraho n'ibiciro Yes, reka nange ngusuza kandi ngushimira udukurikiye ku Isezerano TV nibyo agaciro gakomeye cyane kubagarutse kuba natwe mu gitondo cyangwa se ku mugoroba nk'uyu bitewe n'igihe uboneye ikiganiro cyangwa se bitewe n'aho uri reka tugushimire ni mwebwe rero mutuma no muri tugaruka inyuma ya kamera dushaka kugira ngo dubashakire ibiganiro mutazicwa n'irungu kuko mwaduhisemo kandi mwaduhisemo mudukunda kuri kamera turi kumwe n'ubundi na Rukundo Ezekiel twishimiye kuba nawe Ezekiel urakoze cyane ndabashimiye Imana y'amahoro ibaho umugisha kumpa ikazi amakuru y'iminsi Ezekiel meza turashima Imana yego ariko nubwo uvuze ngo urashima Imana ariko iminsi ishize ngo bari bakwira byivu nabonye video zicicikana bari bakwira byivumenya warakoze kubidakorwa mebundi hari igihe utera ibuye ku karere kandi iyo uriteye ku karere nawe urabyumva ibikurikiraho bangwa ahajisha igisabo nawe uhatera ibuye ubwo rero birashoboka ko ahajisha igisabo nahateye ibuye cyavumbutse mu mwarakibonye nubwo nese byagenza bite Ezekiel nta amateka maremare gusa Bibiliya yaravuze ngo abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari Yesu nawe aravuga ngo bazabatuka bababeshyere ibibi byinshi babagambanire babakubite bagire gute ariko nimuzagira ubwoba ngo muhangayike umutima nzaba ndi kumwe namwe rero biriya byabaye ntabwo ari uko nari natereranye Yesu
ahubwo Yesu yari arimo arashyira mu nshingano amagambo yasize abwiye intumwa cyagombaga kubaho tukarengana nawe wararenganye nararenganye none se buriya wibuke ko mva hano ku Isezerano TV navuze ijambo rivuga ngo niba ibyo uriya mugabo mbibaye inzunga avuga ari ukuri ukuri kuzigaragaza niba Pastor Claude nawe ari mukuri ukuri kuzajya ahagaragara icyo jambo ndibuka yuko narivuze ngo rero uko biri kose reka turindire gukora ku Imana ariko umunigo nari nkuriye ku ruhande rw'umwe kuko bibiri ravuga ngo ababurana ari babiri umwe abayigiza nkana kandi bibiri ikavuga ngo muzabamenyera ku mbuto bera byanga bikunda hari imbuto zari zirimo ziragaragara wibuka ko maze iminsi mfite ijambo rivuga ngo naje kugushakaho imbuto nsanga watangiye kwera indibuka nari nzi yukuzera inzabibu indibu ziba zigenda zigaragaza kuri buri muntu ku gitiki indibu ziba nubwo tuvuga ukuri ariko abenshi ntibakumva ariko byanga byakunda indibu ziba zirimo zirigaragaza nubwo muvuga ukuri ariko nubundi bajya bavuga hari abantu bajya bavuga ngo ukuri kose siko kuvugwa abo rero badashaka ko ukuri kose kuvugwa baba bashaka kugutsikamira ariko nubundi byanga bikunda kwavugwa kutavugwa ntabwo kubura kujya ahagaragara kuko dushobora kwanga kukuvuga twebwe ariko mu ijuru hari Imana yo itajya ivuga ngo noneho kuri reka kose mbe nkuretse kukuvuga yaravuze ngo byose ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpwanye nawe ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana byose yego iyo ibintu nka biraye bayese biba bitanga iheshusho cyangwa se yesura ni kuvuga ngo ku giti cyanjye cyangwa se ku giti cy'abakozi b'Imana abandi batandukanye byanga bikunda hari uwo biba birimo biraganisha mu nzira yo kurimbuka hari n'uwo biba biri kuganisha mu nzira y'ubugingo ubwo ruko byagenda kose ntabwo wakora kunda umuntu ngo bikugwa amahoro yego ezeke karakanyuzemo ubwo bravo mugani ubwo tuzagenda tukomeza tureba imbuto za Ezekiel zizagenda zigaragara izo na izabandi nazo zigende zigaragara ariko ndi kuri iyi kamera ntabwo nifuza kwera indibu ndashaka kwera inzabibu kugira ngo Yesu ntazashiduka yaje kunshakaho urubuto agasanga ntarwo mfite akamvuma nanjye nkuma nago wibuka se ko hari igihe yigeze kujya gushaka urubuto ku mutini harareba arabateze ariko uyu mutini nsanze udafite icyo kundengera ubundi umaze iki arangije arawuvuma guhera kuri iyo saha wayise wuma nshatse kuvuga ko hari abantu bagiye gutangira kuma mu izina rya Yesu kubera ko imbuto Yesu abashakaho yarazibuze yego ariko uriya mwene data nyirango yaravuze ngo ibyo ukora ushobora kubikoreshwa nuko imbaraga zo mu gifu se none se ubundi muri iyi si nta muntu wazarya ngo ahagananirwe arinda apfa atifuza uzarebe n'abari abakire b'ibyamamare ku isi n'ubundi bahora bashaka kongera kandi abari munsi yabo bababonamo abakene ariko si ushaka kongera wowe ubushatse kuvuga ko uri umukire nawe uri umukene kuko biraravuze ngo wahirwa abafite inzara n'inyota kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo yego rero inzara ndayifite kandi nzayimarwa na data wa twese kuko iyaba nzayimarwa n'abantu igihe bahere banhwerera inzara evo nakubeshya inzara iba yarashize ubu ukeka ko mba mbuze convention nanjye nubatse nanjye nkateza igihugu imbere uhereye igihe bayitangiriye kavugishwa n'inzara nta kindi n'inzara nta kindi nakubeshya igihe bayivugiye iyo nza kuba ntarishwe nayo mba narakijijwe nayo nose koko nawe urabyemera ko uvugishwa n'inzara buze yaba ari yiri kumvugisha amagambo mvuga nkayabona ntibabe babona noneho simbe naraje hano narishwe n'isari ubi inzara ya buri munsi inzara yo ku cyumweru yo kwa gatandatu yo guhera ku wa mbere ufite inzara umwaka urarangiye ufite inzara wagira ngo nababwirwa nabo babwira nabo ntibumva byibura batabaye umukozi w'Imana maze bakareba gaceceka
bakuremere koko inzara ishire ngo kabyara kabakoze b'Imana b'ibyamamare bayimbonamo mwaturengiye rwose ko tubinginze none dupfukamese baratuvugiye banze rwose simbizi batubwiriye inshuti zabo aho bateri rigonda ibikemera baratubwirira ko rigonde niki icyakora menya nubwo batubwira ngo bafite inshuti zitabumva pe kuko iyo ziza kuba zibumva izi nshuti ziba zaragize icyo zikora ariko ku ruhande rwanjye warumbaje ngo irigondi ni iki irigondi ari aba sinzi imvugo ndi bivugemo ariko hari abakozi birukanwe mu gikari cy'Imana basigara bakorera mu ntuza hafi hirya y'urugo rw'Imana rero bagira udukundi batereramo rino rigondi narabisobanuye ubushize akamenya ngo kwa Evode bimeze gutya arara atya bimeze gutya na gutya arira gutya kuri ibyo none nkaza kugucunga ngo ukorera he nkaza sanye wenda n'undi mugenzi wanjye ati ro tukazivuga tukaziziwa ya koko warangiza tevode n'ikimenyimenyi byawe bimeze gutya na gutya kandi yarabanje gutera icyumvirizo yes none Evode agahita yibumva ko ari Imana ivuze ugahita umpereza ituro nkarijyana n'ibyo niryo rigondi uzabadamu hari abadamu baterwa irigondi ugasanga nk'umugabo inaha muri uyu mujyi wa Kigali cyangwa se aba bitwa abakozi b'Imana bifitiye abagore babo hantu mu gikari urumva ariko ntibagaragaza abagore babo oya subiramo usanga hari abatumishi benshi bavuga yuko bafite za divorce abyumvise kandi hirya za divorce hari abandi bagore bacyuye mu gikari uwo mugore rero nagashobora kumugaragaza ubyumve niba adashoboye kumugaragaza sigaratera irigondi ry'ukoro ari umudivorce kugira ngo akomeze abeshya bari abagore benshi bagiye barindagira mu buryo bw'umwuka badafite kuyoborwa n'ijambo ry'Imana ariko se niba umuntu afite umugore aha ubwo koko wazagenzuye ukareba muri telefoni yawe ababeshya muri telefoni ye niba mujya mugira amahirwe yo kubonana ukareba ama message yibereyemo yababeshya kari benshi naho bateri rigondiro niho akariro gasigaye none se oya ezeki barahari se bameza gutyo cyangwa ni ibintu watekereje mu mutwe wawe gusa oya barahari barahari rwo noze abirirwa batwandikira no ku ma SMS batubwira ati ariko tina runaka yarampemukiye ni ari umukobwa umwe witwa Diane n'umufiyemere ari mu gihugu cy'Ubuholande ubirigi sinza ariho hafi aho ngaho yanyandikiye SMS akambwira ati ngiye unsengeresheri wanjye yambenze ndamubaza ni se sheri wawe ninde ati sheri yari yarambwiye ngo muhereze ibi ngo ngire gutya na gutya atubwire kubera ko ntari bwahembwe ninda kuyamuha none kuva ubu yahise amboroka kuri telefone ndamubaza ni sheri wawe ninde usuko yagiye kumbwira akambwira umuntu nanjye sanzwe nzi ufite umugore n'abana ye baba we numva ndumiwe niyo duhuye ndamureye nkavuga nta sheri wa Diane hariye numva birancanze rero agenda ambwira ukuntu utuntu twose yagiye atubamo nsanga bararundutse byararangiye kandi umubonye yifitiye mikorofoni nk'uko nyifite ukumva amagambo amuva mu kanwa wavuga ati marayika w'umwami Imana ari hano kumbi rigondi ry'abagore ryabafashe kera byararangiye ubwo rero abameze batyo birira vuga ngo mujye mubatera umugongo sekiye uzanye indi ngingo nshya uraza gutuma nkora itohoza neza oya urikore nanjye nubishaka nzari gufasha kuko nzemera umunigo nkurije amatwi bayakurure najaka amaguru bayakandagire ariko kuri nzajya ngushyira ahagaragara we ejo bundi twumvishe kese y'abapasiteri b'abasore ngo bashobora kuba batereta abakobwa benshi none uzanyemo ngo n'abapasiteri ahubwo bafite abagore abagore babo bakabahisha bakabeshya ko bakoze amadivorce cyangwa nta bagore bagiye uzabanze witonde urebe aba bose bacaracara ku mbuga nkoranyambaga ninde wari bwabone uzana umugore we kuri kamera arahari
nibake yes ni njewe na numugabo wa Pastor Fanny si bo bakunda kuza kuri kamera na papa bitangaza na papa aha na papa bitangaza ari kabandi uzabona bapfuye kubazana kuri kamera cha uza nubona uwamuzanye kuri kamera uzaje uvuga ati uyu mugabo arakishijwe icyuje uje wongera hako ka uvuga ati yakora ibindi ariko umugore waramwemera ari mu bantu bemera umugore we ariko abandi uzasanga babahisha iyo ngiyo mu gikari kuryo no kugira ngo nunajya no mu rugo kugira ngo uzabone umudamu bizakugora bizakugora urumva uzarebe mushuti wacu bose babireba atarihana nta munsi numwe ari bwazane madamu yo kuri kamera uhe bose babireba eh ariko hamaze gucira bugufi imbere y'Imana ishobora bingahe byose yazanye madamu Imana imuha umugisha ntabwo gikeneye gutera iriri ya rigondi abandi batera nawe buri no vanga kuba taramuzanaga niho byatumye ajya muri biriya byose birashoboka siko mbimushinjije ariko abenshi nuko bateye niyo miterere okay ingingo uzanye shawo aza gutuma rwose barongera banige se none se reka nkubwire uko byagenda kose wakorosa ugatwikira ariko byanga bikuna ni hazabura ishuheri y'umuyaga izabehuraho ibyo ngibyo watwikiriye bikajya kumugaragara ntizabura singa ati nabonye ivuga butumwa neza itikende aha uzareba bizava yo simbizi nzaba mbarirwa ari konse wikabuma okay eze kereka wende ugo karakanyuzemo abantu babanahugurana bura wenda ubwo tuzatubibaza nandi wa pasteri kuki mutaza n'abagore banyu kuri social media ese kuko araho bihuriye no kuba bivugwa ko wenda mushobora kuba mufite abandi ba mugenda mubeshya beshya ubwo nabyo tuzatubibaza no gukora ubucukumbuzi nabwo iyo umuntu ahishuye ikintu kimeze gutyo na gutyo suko kiba kidahari kuko byanga bikunda amaso yanjye ashobora kutabibona ariko ay'Imana akabibona biri aravuze ngo urabikora nka kwiyo rukibwira ko mpwanye nawe rega muri iki gihugu cy'u Rwanda arabana Imana yahaye impano zo kurota ibyo ugomba kubimenya hari nabo yahaye impano zo kwerekwa mugahura gutya agahita amenya ngo uvuye ahana ntabwo ngo wazahita avuga ngo gutya na gutya sibyo turarota turerekwa turarondora sibyo ushobora kwicara hano kuri kamera ahanga kuri iyi kamera dufite abantu benshi batuze vode yego batuzi kandi bazi n'imico yacu itandukanye uyu munsi nshobora kuza hano kuri kamera nkigira umwere ariko hari umuntu twagonganye byanga bikunda unzi noneho neza uwo nguwo rero uko dushyira amanimero yacu kuri kamera niko duhamagarwa n'abantu rero uwo mwagonganye ashobora guhamagara runaka akaba aramubwiye ati jyewe rwose ibyo uvuga ndi muri uyu murongo uvuga ukuri agahita guha detaye za runaka none se kankubaza ririya jwi rya Apotre Yongwe ryaturutse ryaje rite sibyo niyo mpamvu ukwiriye kuza ukavuga Imana ariko ukanamenya n'ibyo uvugira mu gikari n'ibyo ukorerayo aho abantu batakureba wamenya ryaraje gute wamenya arinde warizanye ariko se ntago ryamuvuye mu kanwa ni yarikoze azi yuko arikoreye mu rwihisho no mu bwongorero riko riza kumugaragara hanyuma yo kuza kumugaragara urivuga ukuri kose icyo gihe bwa mbere nzamvuga kuri social media ibyo bintu ntago nigeze mbivugaho tibarya amaturo muri ubu buryo gutya na gutya nkanagenda nzana n'intonde zabo bari amaturo ibihumbi ijana na miliyoni zingahe ni mwane yamabuye mukabati nyamara kaheze kereka buretse simba mbabwe muzajye mwirinda barumuna bagihazi n'abuzukuru bagihazi bafite strategy nyinshi zo gukora kandi barakataje bazi neza ko atari abana b'ubugingo ibyo barabizi niyo mpamvu ibyo bakora bagomba kubyorosaho ubugome bwose kugira ngo bacogoze abana b'Imana bavuga ukuri
none badutera ubwoba uyu munsi wa none usiga ugenda ugahura n'umuntu akakubwira ati wajye ureka kuvuga ku bantu uriko ugahita wibaza bibiri yivuga kuki niba bibiri itarigeze igira igira ibanga ku bantu twebwe turabagirira ibanga gute tubafashe korosa ikinyoma cyabo kugira ngo kuri gukomeze gutwikirwa abantu niba basobanukirwe abo rero nta kindi bashaka niba ari umuntu bagihaze nibyo mubaza iryo jwi ryaturutse nizo message rero birirwa bandika tuba tuzibitse sibyo umuntu aracara gatakubwira ati runaka meze gutya mwana ahubwo turi kumwe mani guha umugisha uzarebe muri comment uzabona ababashyigikiye ubone nabandi baca mu baca hari bakavuga ati nyamara turemerana uriya uzi ari kukwemerera iki nuko hari ibanga afite kandi yamaze kumena nuko ngo muri make haraba aba bantu nibashaka bajye bitonda hari amakuru yandi amenyekana yes nuko ngo baraza bakavuga ibyo bavuga ariko amakuru yandi aramenyekana kuko ari abantu baba babazi mu bundi buryo butandukanye nubwo cyane ugura bivuga ko abakozi b'Imana ahubwo bakwiye kwitwara neza bakera imbuto yaba kuri kamera yaba naho batuye yes akaza hana kera imbuto ariko akagira karusho kuzerera kuri iyi telefone nahatuye wenda hatuye reka tube tuharetse kuko hatuye baramuzi ko ari umutumishi nagakunda kwiyandarika hariye ariko do kuri iyi telefone iyi za WhatsApp zira za video cool azerere himbuto aha arabibaza ngo nukubera iki ngabakozi b'Imana ngo dukunda gushyira ha manimero byu yishyiraho ngemenyera ha amabanga akomeye foro akuze ese ibyo byose uvuga ufite ibimenyetso neze ibimenyetso mbibuze gute mbibuze gute niba sumakanya ko nta bimenyetso mfite ndakubaza iriya voice yaturutse he niba nta bimenyetso tuve kuri iriya ndavuga ibyo watangiye uvuga baba we nidusoza ndaza kuguha urutonde ndaza kuguha nempamagarira uyu umumbwirire gutya umubaze gutya hamagara uwitwa Angelina ntago ari ikibi muvuzeho muhamagara umubwire ati akantu wabwiye Zekiyeri gutya arahagana he aherere mu gihugu cy'Ubugande Kampala umubaze arahita guha detail akubwire warahita kugatira runaka bimeze gutya uyu bimeze gutya uyu bimeze gutya uyu ahagaze gutya ubwo naya Ezekiel abitse na yarayakubwiye none se ubundi inyungu abatumishi bafite mu kubwira abantu ko nda nta bagore bafite ntaki inyungu babibonamo ni iyi icyambere urabizi neza yuko hanze y'iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu Rwanda hari abantu bafite inote ariko babuze ababwira ngo sheri noneho uwo nguye yagize amahirwe akabona umuntu umubwira ati gihe nta mudamu mfite abagize umugisha wo kumva umuntu wamwita sheri nubwo yayimwita iminsi itatu akayigenderaho rero ahita gutera amasomo akakubwira yuko akeneye kubaka inzu muzabamo hano muri uyu mujyi wa Kigali nta kibanza afitemo niyo mpamvu usanga kenshi iyo twicaye kuri kamera bahita batubaza ati ufite inzu zakiye ati oya none se ufite byibura ka butiki hano muri uyu mujyi wa Kigali ati wapi none se ubwo uzahanurira umuntu ko Imana imuhaye inzu wowe utayifite gute ibyo byanciyeho ariko twe ntabwo duhanura kuko hari byari ibindi dushaka duhanura kuko twatumwe n'Imana kandi ubuzima bwose Imana iducishijemo tuba tugomba kubucamo byanga byakunda kuko niyo yaturemye ubwo rero iyo akubitanye n'uwahita amubwira toket noneho ati tera dovi umbwire n'ikibanza aho ngaho muri umujyi wa Kigali twubakemo inzu wa mugani tuzaba ako kanya leta cyashyira hariya ati miliyoni 30 zijye kuri konti ujye kumva ngo runaka yabonye inzu uyoberwa uburyo yayibonyemo ari ayo manyanga none aza tubeshya kuri kamera ati ndashimira Imana ko Imana yamaye iki inzu uze kuba tutarayihabwa nuko twe tudakorera Imana nuko tudashaka guca muri ayo manyanga bacamo babona amazu bakabeshya ko ari Imana yayabahaye kandi byahe bo ezekereka ko tukarenga
ntekeza ko ntarwo yari message y'uyu munsi ahubwo sinzi ikintu ko bije ubwo ndahari impamvu bije ahubwo uyu munsi ngira ngo hari indi message arambwiye kushaka gutanga yes message mfite nshaka gutanga nishaka kuvuga kuri aba bantu imana yampaye teme ngo bose yabahaye izina ryitwa gihazi nuvanga nubundi bijyanye nibitwa turi kuma tuvuga nubundi ni kimwe ni bagihazi ni barumuna bagihazi nabuzukuru bagihazi ni ba ni bashiki bagihazi ni bagihazi kuberako yarambiye ngo nzabaza abantu kuri iyi kamera y'isezerano TV mbabaze ngo Elisa kuri iki gihe nindi nindu hari wakwihanganira ko Imana igiye kuza noneho kutugerageza igiye kuza kutugerageza none hizane ikuzanira umuntu aza yazanye none apana ibingi bitwirwa tuvugira kuri telefone ngo ngufite rigonde rya miliyoni oya wazaza yikoreye avuga ati iki kibazo mfite ni iki gikemure ngiri tu wacyumvise agikemure cyangwa ntagikemure noneho Elisa yakoze ikintu cyambere ngo umwami aravuga ngo uyu muntu si ugushaka kunyendereza hano muri Isiraheli arabona ari je mana ikiza Elisa makuru arayumva aravuga ati mureka nsange aramenya ko muri Isiraheli harimo imana namani yari yapuritse ibyo bagihazi bashaka yego gihazi byakurikiye yari yaje abyikoreye ariko ibyo gihazi yarakurikiye sibyo Elisa yarakurikiye anazaje gushaka Elisa ataje gushaka gihazi ariko buri abagihazi bakunda kwibonekeza bakagaragaza karibo rwose babikoze nta kibazo gihazi amakuru ye uzayakurikirana akimara kuhagera Elisa aramubwira ati ngaho genda wiyuhagire muri Yorodani wibiremo karindwi konyine ubundi nurangiza wigendere Namana abanza kwibwira aravuga ati genda umu bossi ndi umukire amasengesho nkeneye nayo muri VIP nayo muri hoteli rwose nge mu nsengera muri hoteli niyo nkeneye abo nabo ni bafite ikindi kiciro bibiliya yabambiyemo akimara ku gutangira kwijijisha ngo umugaba umukozi umugaraguwe wa Namani aramubwira ati none se iyaza kukubwira ikindi cyo nago wari kugikora nkanaswe kujya ara muri Yorodani ukagenda ukivura gutamo waraza ukazajya no koga yo mazi yanyu yo muri Isiraheli meza Namani avuga ati ko wamuganirika ngeyo habari rukasa aragenda yibiramo yibiramo abarakiza akimara gukira bati mukozi w'Imana ufite imbaraga z'Imana ufite kwera kw'Imana amavuta y'Imana kurimo ya yandi tujya twirirwa tuvuga hano kuri kamera n'uyazi amavuta yo mu cyiciro cyakanga yo muri ngo niba ari domaine ya kane dimension ya kane dimension ya kane aturayafite nanjye ndayemeye abati none umugaragu wawe naje nikoreye nikwije akira uzukunera isa yamushubije yaramubwiye ngo impano y'Imana ntago ishaka impongano zawe zigumane juta amahirwe abantu dufite muri iyi minsi ni nako gahenge dufite no Kelisa yanze ziriya mpongano iyaza kuzemera akaza kuzemera nta muntu numwe ufite ikibazo gikomeye washatse umukozi w'Imana ubugikize ubugifite utuntu bose babarahindutse abakene uyu munsi batumisha inkwe tuba turabakiri ko tuba twarabacucuye none twari kuba dufite ingingo iturengera yo kutwiba Namana arongera byuriza indogo barigendera baze kwigendera gihaza aravuga ariko na usko databuja hari nakigenda niko tumeze niko batubwiye ati wori nakigenda busa uzatera imbere bigenze gute bizakugendekera gute kuri umunyenzara nta kindi kikuvugisha nta ki gihazi ahita fata niba ari indogobe niba ari amaguru yakoreshe niba yarateza akamoto ntabwo mbizi abarirukanse atangira Namani aramubwira ati rero buryo umaze kugenda databuja hari ibintu atekereje
atekereje ko afite credit ya banke atekereje ko ejo mu cyumweru gitaha bazabamusohoye mu nzu none arambiye ngo za nibyo bintu hamani rero kubera ko ari umunya yamaze gukira ibyo yasha yarafite icyago cye cyakize kumubeshya birebe biragiza inyota y'ibyo yarafite yibyo yarakeneye yabibonye cyangwa se yizeye karibu bibone nacyo bitwaye ariko reka mbabwire gihazi nta kintu na kimwe abayibitseho urumva nta gitangaza yibitseho gihazi akorera mu mavuta ya Elisa akorera mu mbaraga za Elisa ahandi niyo mpamvu zakubwira ati gutya na gutya gutya na gutya bigende gutya niko biri buze kugenda biza kurangira namana muhereje akimara kumuhereza aragenda arabitse anabitsimba naho Elisa tazi uyu munsi abo mubona bafite ahantu batsimbye sibirwa badutwerera inzara batubwira inzara ababagiriye neza byanga bikuna ntibabuza abantu babahaye ku mafaranga niba gutwerera inzara ntihagira uca mu gikara mumubaze ati ko wavuze keze kera ari umunyenzara wamumariye icyo umugaburiye kangana wumve kandi bafite amafaranga barayafite nyine nese nibirirwa bayiba nyine muri strategy bayibishije bibiliya barayafite ariko arakubwira turi hano umunyenzara ariko abyibura hazagira uguhamagara akubwira tevode Ezekiel n'umunyenzara ndashaka kujya kumutura ibiryo ngwino tujyane tubishyire kumugaragara Ezekiel atazaza avuga yuko nta kintu namuhaye azabikore sibyo sha ariko tutagomye no kujya kuri kamera azabikora atari ngombwa ko oya itangaza makuru oya ikimpamvu nshaka niki no kugira ngo byibura abantu bazabone ko ari umuntu ukora icyo ni cyo nshatse kukubwira nawe uzankundiruze sibyo maze iyo nzara yirwa dutwira azayitumare kukize yirwa ajya kubwira abandi ngo niba ari bo badufasha we yakoze si ikibazo Elisa baramubwiye ati gihaza uvuye he arabeshya aramubwiye ati narinde aha hafi muri karitsiye narinde yari mu gihuru ndi gusenga usibye ko batemera n'iby'amahuru ari twebwe twibera mu gihuru aramubwiye ati ubwo wagendaga umutima wanjye wari uri kumwe nawe amaso yanjye yari ari kumwe nawe gabanya aramubwiye ati bibembe bya mnamani byose bite bikuzuraho rero ntabwo uzafata umuntu wibitseho ibibembe ngo umubwirize ntago yazumva kibembe kiwarakigumana kandi arashaka kucyanduza abantu benshi iyo umuntu afite ikibembe cy'ubusambanyi ashaka kucyanduza abandi yafite ikibembe cyo kwikubira ashaka kucyanduza abandi yafite ikibembe cyo gukunda ubutunzi acyandurisha abandi kubera ko arabizi yuko amaherezo yiwe ari ukurimbuka rero aba bantu bitwaza iri jambo gihazi bakiba abantu ariko bakabiba mu buryo butemewe hari irindi jambo rero bitwaza ruzi ko bitwaza ijambo rivuga ngo ntawe ujya kureba umuhanuzi atajyanye ituro ntawe ujya kureba abamenya ntaturo ngo ntawe ujya kureba abamenya atajyanye ituro ubuse umuntu umpamagaye kuri telefone ubwo yaje kundeba koko kamamagaye yibereye iwe ubu koko nashaka kaza yikoreye yaje kundeba kabiri iri jambo ntabwo ari jambo ryavuye mu kanwa k'Imana ni jambo ryavuye hagati ya Sauli n'umugaragu we ibindi rero bavuga Samweli yagiye hanura byinshi ariko ntabwo yigeze avuga ngo muze mu ndebe muzanye tu siko bimeze ndibuka ko Samweli n'igihe Imana yamutumaga kwa Yesayi yagiye ajyanye ituro none hari ari n'umuhanuzi ushaka itu yajyanye yajyanye inyana yishashe kugira ngo abone uko abona umugabo witwa Yesayi abona n'abahungu be bose ibindi bitwaza babikura Sauli ko yari amaze igihe kirekire niba ari umunsi niba ari amajoro niba ari iki ari gushaka indogobe zazimiye kugeza ubwo azibuze akavuga ati ariko ubundi turakomeza tuzerera gutya hano muri aka gace nta hantu twabonera umukozi w'Imana mugaragu waramubwiye ati hano muri aka gace hari umugabo witwa bamenya reka tujye kumushaka uyu bamenya ninde n'ubundi ni Samweli Sauli aramubwiye ati ariko nubwo twajya gushaka bamenya nta kintu ngiye mfite mu nkangara
turajya kumushaka nta kintu dufite mu byukuri umugaragu wa Sawuli aramubwira ati rero hano hari akantu ngewe mfite nubwo ari gato ngo tugende Sawuli yagiye nta kintu afite umugaragu wagenda afite kandi bakimara gusanga Samweli ntago yigeze babwira ngo ubwo nta kintu mufite ntiyanababaje ngo mufite iki kugira ngo mbasobanuri barapfukamye abasobanuri iki Imana yashatse kuki bitwaza aya magambo bakagaragaza ko ari ijambo kari ryo jambo ryavuye mu kanwa k'Imana hari ijambo ryavuye hagati yabo bagabo bari nabakozi b'Imana ndabemera sibyo yaba Sawuli n'umugaragu ariko hari igihe Bibiliya yageze igaya Sawuli arinda amara imyaka 40 nayoboye Imana itamwemera kugeza ubwo imukuye ku bwami kubera iki niba ari ijambo ry'Imana twarisomye tugasaba umwuka wera akadusobanurira akatubwira icyo ryarishatse kuvuga simakanye ko kujya kureba umukozi w'Imana utagira ikintu umushyira ariko abakozi b'Imana bahise bafata rino jambo bahita barifata nk'aho ari Imana iritegetse bo batangira kuritegekesha ni ukuvuga ngo ushaka kuvuga ko ugiye kureba abamenya ni ushobora kwibwiriza n'umutima akavuga ati reka nge ungira icyo njyana yes ariko ntago ari bamenya ukwiye kubwira uje kumureba ko ko ari itegeko kagomba kugira icyazanye nta nubwo nkwiriye kuza hano kuri kamera mbwiriza ngo nta ujya kureba abamenya nta kintu ajyanye bamenya afite uwakorera uwo ngo uwakorera ni ugomba no kumuhemba kanamugaburira kanamutunga ikindi bamenya w'iki gihe ni umuhanuzi ariko icyo gihe bamenya w'icyo gihe wibuke ko yabaga mu ihema ry'ibonaniro yego ntago yabashaga gusohoka ngaje gucaracara ajye gucuruza kamiti nkuko muri iyi minsi tugacuruza ntabwo yabashaga kujya gufata ipiki ngaje gukora ikiyede yabaga aho ngaho yabaga ku rusengero uyu munsi wa none abakozi b'Imana hafi ya bose baPasiteri benshi baraza bagakora umurimo w'Imana ku rusengero barangiza bagataha mu ngo zabo bafite abana bize amashuri bafite n'utundi dukorwa runaka bakora cyane ko n'igihugu cyacu cyatwigishe kwihangira iki imirimo bivuze ngo nabo ubwo bahishuriwe yuko gukorera Imana bidasimbuye no kujya kwishakira imibereho hanze sibyo se uyu munsi kuza kurebeza Ezekiyeli niba nta kintu ufite nta kintu ari bukumarire ntabwo ari bugusengere bishatse kuvuga iki kindi bakaza hinduru y'amaturo yo yabaye amaturo sibyo niba bibiri ubwayo muri Maraki gatatu ivuga ngo mbese umuntu yakwima Imana ibyayo barayibaza bati ngo mwebwe ngo twakwimye iki mwanyinye cya cumi n'amaturo muvumwa wa muvumo ni mubingeragereje iki cya cumi kare cyavuye mu kanwa k'Imana umukristo wese ukijijwe kabizi yuko agomba kugitanga mu gihe Imana yamugiriye neza nawe ugiye kuguza muri banki niba ugujije muri banki mbere yuko ayo mafaranga ugujije ugira icyo uyamarisha banza ugiye gutanga icya cumi mu by'ukuri aya mafaranga utangiye icya cumi ni ayawe kari aya banki tujye tubanza dutekereze tumenye icya cumi ni mu byo wungutse ni mu byo ugujije nizi guca benshi b'abapasiteri baza batubwira ngo mbere yuko ujya kugira icyo ukoresha aya mafaranga banza uzaneho icya cumi kugira ngo Imana iguhe umugisha bibaho byakagombye kubuko ugiye gutanga icya cumi mu nguzanyo wa banki ubwo ntabwo ari wowe utanze icya cumi ni banki igitanze witubeshya niyo mpamvu uzisanga uri kugwa manka yo kuvumwa umuvumo w'uko wakoze ibyo utazi uyu muvumo rero uzagutereza cyamunara yayangwa ate watanze ujya kuguza wakagomye kubanza ugashora ibyo ushora ugakora ibyo ukora ukishyura ibyo wishyura inyungu z'ibyo wabonye waramaze kwishyura ukaza kuzishimira Imana ukuvuga ati Imana ndagushimiye ko washoboje none nanjye ntuzaniye icya cumi cy'ibyo nagize
aka kanya wibagiye ko iyo utanze icya cumi nabi Imana idahumurirwa nacyo. Ntibyagiye biba ku batubanjije gahini nabe. Gahini ni yafashe imikumbi mu nka zakagenda jonjoramo iza kwire kujya guturira Imana. Abeli nawe Abeli niwe wabikoze. Gahini nawe agahita afata ibishyimbo byo ku myaka y'ubutaka yejeje. None aravati rero Imana nago ndi buyishyira ibyizo. Tikanjonjore. Harajonjora arajonjora ajyana ibijonjore. Ngabihumuriza Imana, Imana irabyanga. Maze kubyanga haragenda habe no kuvangura kanjya kwikosora. Ahita agera avati rero gahini niwe Abeli niwe watuye amaturo Imana yakunze. Ntabwo nzihanganira abantu batura amaturo Imana ikunda. Abangaba mubona bari kwanga kutubwira uko ituro ryakagombye guturwa kugira ngo dukomeze twikorere imivumo bo ingo zabo zikomeze zibaho neza mu bitondere. Ntabwo bari buze kutuyobora inzira kuko icyo bashaka ni ukugira ngo ubuzima bwabo bugende neza ngiye nkomeze nibere muri cyagapira. Hako umuntu utasonera n'umukecuru wo umukecuru arukure kubeshwaho namaboko yacu y'abakristo. Tekereza aho umuntu leta imufatika mushyira mu kiciro cy'abatishoboye. Urumva? Yego. Mu rusengero hakaba na n'umushyirwa mu kiciro cy'abatishoboye. Arahari uzarebe niyo bakizeho igiturisho cyo cy'abakene. Sibyo? Merutse kujya guteranira ahantu hamwe. Maze kuhateranira nsanga leta yashyizeho itegeko ry'uko bagomba nabo kwishakamo ubushobozi bwo gutangira mituweli abakene. Mu by'ukuri leta yakagombye kubidutegeka niba turi abakristo koko. Ntabwo yakagombye twakagombye ahubwo kubikora nk'inshingano za gikristo. Leta iravuga ati rero n'ubundi bano barokore nta bwenge bwo gutekereza yuko bakwiriye gufasha abatishoboye rikadushyireho itegeko rigomba kandi bashyireho itegeko rivuga ngo aya n'aya natavamo urusengero turarufunga. Byari bikwiriye kugera kuri urwo rwego. Wenda ntabwo bavuga ngo barafunga urusengero ariko baravuga ati dukwiye nibura kubona mudushakira yangaye. Yes. Ngaho tekereza kugira ngo umubyeyi nka leta iba ari igira urukundo rwo gukunda abatishoboye. Twebwe dusengana nabo twirirwana nabo tubashishikarize gutanga icyacumi n'amaturo akenshi twatundi twa yahawe n'umwana wiwe cyangwa se n'undi muntu wamugiriye impuhwe amuhaye inote y'igihumbi umubwiye guhita ajya gukuraho ijana ryo gutanga icyacumi. Urumva nta n'ikintu we wamufashije yanabuze na mituweli. Urumva urwo rwego ariko twakagombye kugira ngo abakozi bima tukishimira kuba abapasiteri bata uyu munsi wa none ingera mu butayu umuntu yagera mu butayu ati Imana iguhaye inkoni y'ubushumba. Sibyo? Iyo nkoni y'ubushumba yo kujya kurya amaturo yamarira iki? Ubu imyaka maze kari 20 na ko ntatunzwe n'amaturo mbuze kubaho. Ariko rindira ubyingize umupasiteri wawe muzana amaturo. Ubu impamvu mvuga wasanga ndi kuvuga kubera ko nari pasiteri. Uzi impamvu mvuze icyo kintu? Abenshi babambwa ati impamvu uvuga kura nuko utari umupasiteri. Ubwo mba mpugurwa n'abapasiteri. Niyo mpamvu uvuga ukuri kwinshi. Mba mpugurwa n'abapasiteri. Bakambwa ati sha kuko wawe maturo ejo bundi pasiteri akora darambwiye ati wowe impamvu utarya amaturo ntuzi no kwivugira. Mvuga iki se? Ubu mbwira nirirwe mbwira abantu ngo muzana amaturo nanjye ndashaka amaturo. Bagiye kuyafashisha abakene. Ituro utanze udafashije wo mu muryango wawe rimaze iki imbere y'Imana? Aka kanya twibagirwa ijambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo nujya gutura ituro ryawe ubanze utekereze neza. Mu rusengero niwe bakwigisha iryo jambo. Banza utekereze ko hari uwo mufitanye iki ikibazo. Ufata ituro ryawe urirambika ahantu cyangwa uritsimba ahantu. Ubanza ugende wikiranwe na wa muntu mufitanye ikibazo ubundi ugaruka ufata ituro ryawe ubone gutura. Nihe baribwiriza iryo jambo? Uzanarebe n'igihe cy'amaturo kigeze.
Ha muntu baje bavati muhaguruke tubanze dusaba Imana imbabazi imbere yuko tujya gutura. Ntaho byaba nibibaho. Urumva? Ahenshi nituru baritambutse ijambo ry'Imana ritaratambuka. Barabanza bakabyina batwamara kujya muri mudu ya Mosiyo. Kabisa handi babona abahanuza umuhanuza ari kugira gutya yigira gutya ati eh bagata bashyiraho igiseke cy'amaturisho. Mu byukuri hariya niho Imana yari idusuye. Yari igize ngo twisuzume twininire. Nitugirwaho n'urubanza tubanze duce bugufi imbere y'Imana. Tubanze duhabwe ubugingo muri twe. Tubone gukorera Imana. Uraba utarahabwe ubugingo ukoreye Imana. Mu byukuri urumva aho ngaho harimo umugisha cyangwa harimo umuvumo. Nuvuga ngo kuri wawe abantu ntago bakakwiye no guhita bihutira gutanga amaturo. Icyo bakagombye kwihutira. Bakagombye gufata inshingano z'ibyo Yesu yavuze. Bakaba arizo babanza gushyira mu bikorwa. Ahantu henshi narebye muri Bibiliya. No mu nyigisho nyinshi za Yesu. Naho yakoze ibitangaza. Naho yahumuye impumyi. Nta nahamwe nigeze nsoma ngo nsange yararangizaga gukora ibyo bitangaza ngahita ashyiraho igiseke cy'amaturo n'icyacumi. Oya. Hari naho yiriwe ababwiriza bari ku musozi. Arababwiriza ababwira amagambo meza. Barinda bagera aho basonza batarataha. Mwigishwa umwe aramubwira ati Yesu uziko bwije bano bantu nta nicyo kurya bafite wagize vuba ukabarekura bagataha. Bakajya kureba nibyo bakorera abatware babo. Yesu arababwira ngo mube ari mwe mubagaburira. Hari ikibazo gihari. Urumva? Abigishwa aramubwira ati rero nta kintu dufite. Dufite izi zonyine. Natwe ubwacu urabona turi 12 nawe uri wa 13. N'umwe nubwo yafataho agashito. Nta na gato yadufite. Kuki Yesu abigishwa basahise bamubwira ati shyiraho igiseke cy'amaturo kugira ngo tujye kugura imigati myinshi bano bantu tuze kubagaburira. Ntibyari gukunda. Mu by'ukuri mu 5000 igiseke cy'amaturo bari gushyiraho. Ntabwo byari gukunda. Ariko Yesu yaravuze ati noneho munzanire izofi. Bamuzana niyo migati ibiri. Atega ibiganza ashimira data. Arayitubura. Adashingiye ku maturo. Yesu ntago icyamuzanye. Ni nako ijambo rye ryivugiye. Yaravuze ngo yaje gushaka icyari cyarazimi. Ntabwo yaje gushaka amaturo. Amadini rero dusobanukirwa icyayazanye. Ntabwo yaje gukora inshingano za Yesu. Yaje kwishakira icyacumi n'iki n'amaturo. Niyo mpamvu hari aho tugera tugiye kubwiriza agahita kubwira ati bije hano bije ni nkeyo. Kihari aho nageze si ukwirarira umushumba arambwira ati rero bije hano ni nkeyo. Dufite ikibazo cy'uko urabona iyi ni paruwasi. Imidugudu iraturusha. Tekereza kuba imidugudu iturusha ka bije ari gakeya. Mu bintu uri bubwirize. Uze kuza kwibanda ku cyacumi n'amaturo. Ndetse nibiza kuba ngombwa uze kuza guhita unaturisha. Eh baba we naramurebye nge ngira gufunga umutwe mu buryo bw'umwuka nagufungiye umutwe mu buryo bw'umwuka. Wavuga teze kiri nono ndaje namugana imushumba n'icyo wantumiriye hano ndamugana ngiye w'icyo witeka ari buvuge n'icyo ndi bukore. Niba wumva ibyumbwi yarizo nshingano mpaye. Nushaka kureka kwirwa unyicaza ku ruhimbi. Kuko ngiye ntabwo ndi bujye kubwiriza ibyumbwiye ndabwiriza ibyo ijambo ry'Imana rigize gute rimbwiye. Twarashwanye da anyima mikorope tabugane na kibazo. Nitike dureka amatike ariyo yaciye ibintu. Nitike arayinyima. Titahira. Fata ibirenge byanjye ndabirita ku bw'amahirwe burya uku nguko ducaracara hano abantu benshi baba batuzi kandi bucece bafite n'umutima wo gukorera Imana mu buryo w'utazi. Ku bw'amahirwe mbona taxi nari ndi guturuka mu nce za Ruhango mbona taxi ivatiri iyi ngiyi y'abagenzi umuntu yitwaramo mbona taxi iparitse iruhande rwanjye umuntu arambwiye ati ni weze kiyeri cyangwa si wowe. Ndamubwira nti ni njyewe. None se aha nahe? Ndabona mvuye mu ivugabutumwa hano hafa.
ugiye muri gare gutega se iyi ndamugana ngiye muri gare gutega none se ko ngiye Kigali wagiye muri wagiyemo nkaguha lift tavugana imana ishimwe nukuri yarantwaye paka na hani Kigali ubwo sinari nubajije imana wenda we ntiyarazi yuko ndi buvunikira ubuguru buri buhire mu nzira eh numva ngo arije kuva iriya namaguru kagaruka nagombaga kuva mu ruha nta n'igiceri nari mfite kuko dufaranga nari mfite nari nadutegesheje ngende ngiye umuntu amamagaye mfata yange nkagenda nose eze kiye kuko utari watekereje kugomba kwishakira itike ugomba kuba ufite itike kugyana ni kugarura impamvu ya mbere bibiri yivuze ngo iki iravuze ngo mugende mubwirize ubutumwa mugende mutitwaje amakuta mutitwaje nikanzu mutitwaje nibiki mubahereze kuko nabo bakwiriye gukora sikivuze muri Matayo gero ngiyewe ndavunwa nibiri bunjyane kandi sindi bugende niko nababwiye ngo ibiri bungaruye mu bitegure oya bo ni inshingano za batabikoze niba tabikora n'urubanza kuri bo ndakunkumura wa mukungugu niko bibiri yavuze kandi gukunkumura wa mukungu kuko ndi bubabwire ngo ko taryumaho nigendere Yesu arasigara ko ari inshingano z'ibyo yabategetse batakoze nanjye asigarama umugisha w'ibyo yantegetse nakoze nta rubanza ntabwo dushaka kubwira abantu uko badakwiriye gukora sibyo yego gukora ni ngombwa ariko nibabikore mu buryo bwemewe n'Imana n'abantu ntabwo bagomba gukora kuko gena babwiye ikosa ntazakora nuko uzamamaga niba nta tike mfite nzakubwira ni muvandimwe nubwo washakaga uyu munsi nta mwanya ngize gute mfite icyakora nimbona umwanya nzagira gute nzabone nabona yuko umwanya nkubonye nzagenda hangahe se tugenda tunishoboye tugize gute ukajya kubona umuntu mwagiranye ibihe byiza ukajya kubona araguhanya harugwa wabimubwiye se ibyo rero nibyo Imana ikeneye ariko irambiwe bagihazi gihazi ushaka amaturo mbere yuko uwatambira igitambo yagize gute amwumva icyifuzo cye gihazi ushaka ko ibitangaza Imana yamukoresheje bijya ku karubanda uramwibagiwe umunsi Elisa bamubwiraga ati wa mwana wahanuye ashizemo umwuka gihazi iti impinkoni yawe Elisa nirukanke nge kumuzura yagezeyo biranga kubera ko ni gihazi kugeza ubwo Elisa ahigereye mwenyewe kitangaza cy'Imana kigira gute kirakoreka nta kindi cyari gitumye gihazi yirukanka kwari kugira ngo Elisa agereyo asanga umwana wa yazutse hanyuma gihazi amatura bemeshe abona uko bati gihe dimasiyo ya kane yakoze igitangaza muzi sibyo ubu ngubu dushatse kwirata ibitangaza Imana ikora twakwirata byinshi ariko se tubyirate nitwe twabikoze nitwe twabikoze vo oya Imana yabikoze tugomba kuza tugaragaza imbaraga z'Uwiteka hanyuma tukanyura mu nzira nziza niba koko twarahawe ibiganza bikiza abarwayi umurwayi niba gusanze ko nta kintu afite kagusanze kubera ko indwara ye yabonye ari wowe ubashije kuyikiza wayikijije ahubwo rero bano bagiye azinama nabagira nibafungure za centre de sante z'umwuka urumva zikiye rwose reka tujye tuvuga ukuri nibafungure centre de sante z'umwuka urumva bashyireho n'ibiciro bavuga ati tuboneza urubya nkuko za poste de sante nako zibikora byose bagaragaza ibyo bakora amasaha niba ari 28 ni 28 hanyuma babagane niba mara kubagana hamusuzuma namara kumusuzuma amuca yisuzuma sibyo namara kumuca yisuzuma nayi imiti naya mufagitire ibyo nacyo birewe bitwaye ariko se umuntu nturanamenya ko Imana imwemera nubwo akuza ni icyifuzo nturanamenya n'ubusabane afitanye n'Imana uzi ko hari abantu bahura n'ibyago kubera gusuzugura Imana
none uyu muntu nturabanza kumenya ngo aragenzwa n'iki kabiri hari gihazanwe no kugutata kugira ngo arebe ukuteye buriya ndahamya ntashidikanya uriya mubyeyi yari ari gutata yo wabyumvise ni nayo mpamvu yashyize iriya voice ahagize gute ahagaragara we nturamenya rero iki ngiki kimuzanye utangiye abo sibyo wimenye nda rero sibyo ni bafungira rero tutuvuriro twaza umwuka badushyira ahagaragara bazana abarwayi utugare batugire ubundi niba baca amafaranga babavure niba babishoboye koko bareke kubeshya Hawe umuntu arakubwiye kubera ko ufite inote y'igihumbi ngoza n'ubukene bwawe ubunage hano. Igihumbi uzanye n'ubukene unaze cyangwa uzanye ubukire bwawe urabumuhaye. Bitanu uzanye n'ubukene unaze cyangwa uzanye ubukire bwawe urabumuhaye. Uranagamo hano ubukire bwawe usubire uje gupagasa. Kandi kino gihumbi cyari kukuramutse uyu munsi ejo kikakwiriza urumva ejo kaza iminsi kazaba yicuma. Kuki abantu dufite inyota y'ubukire kurusha kugira inyota yo gushaka ubwami bw'Imana aba rero bose ni bari umuntu abagihazi ni bakuru bagihazi ni baramu bagihazi bafitanye isano n'abagihazi rero abangaba muzababwirwa n'imbuto bera zo gushaka ubukire badashatse utanga ubukire bene data bavandimwe ndabagira inama isumba izindi zose mbere yuko nkubwiriza Banza ufate Bibiliya usome ijambo ry'Imana urizirika ku nkingi z'umutima wawe niko Dawidi yavuze yaravuze ngo nabikiye ijambo mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho iri jambo nuribika muri wowe rirakurakora amakuba n'ibyago bigwiririye abadafite amaso abadafite amatwi abadafite umunwa Bibiliya niko yavuze yaravuze ngo bafite amaso ntibareba bafite amatwi ntibumva bafite umunwa ntibavuga bene data ndabinginga kubwima nabwo ari uko dushonje n'ukuri kwima nimbo ninzara iyi saha igiye kunyica ndagenda mita ntezi yingi bitanu biraburamo byo kurya uyu munsi tujye tubwizanya uko biraburamo hari gemba numva ibintu bimpindukanye ukuntu ngiye n'ukuri Beneda mwaretse tukakora umurimo nkuko Imana ishaka ko tukora nitukora neza Imana izatugororera yewe izaguhuza n'abantu b'umumaro izagukorera igitangaza izagukoresha ibitanga nawe uhumuye koko usengeye umuntu kubera ko igitangaza gikoretse Ati ngo ari binirimo nibitangaza munshake muzane kamera evode ku cyumweru uzazane kamera mu rusengero uzayizane mu rusengero twe dukora ibitangaza noneho nutweretse uko amateraniro atangira ahubwo tweretse isaha y'igitangaza ni ryari Yesu adakora igitangaza ni ku isaha ya saa 9 na saha ubwo isaha ya Yesu twese tumenyere ko ari saa 9 Ubu mukanya mite mfukama ni kuri yasa uyu munsi ubizisaha ndi kuvugano ntabwo igitangaza kuri Yesu cyakore Yesu akora ibitangaza kumanywa na ninjoro kandi abikorera abakunda ikindi jambo ry'Imana ivuga ngo uwikunda iramucyaha ndashaka rwo guhagara muri iki cyanditswe kiri mu gutegeka kwa kabiri ibice bya 10 murongo wa 10 Na gatandatu havuze ngo nuko mukure mu mitima ibituma iba nk'imibiri itakebwe kandi nimukomeze kutagonda amajosi kuko uwiteka Imana yanyu ari Imana nyamana ni umwami w'abami ni Imana ikomeye y'imbaraga nyinshi iyi ngiyi iteye ubwoba ntabwo yita ku cyubahiro cy'umuntu nta nubwo ihongerwa bene data ntabwo ihongerwa ntabwo ishaka ubwishi bw'amaturo ahubwo irashaka ubwishi bw'umutima wawe bw'ikiri mu mutima wawe Imana irashaka kukurokora Imana irashaka kugukiza Imana irashaka kugusubiza agaciro kawe Imana irashaka kuguha ubudahangarwa haleluya iyambura ibikuremere ugaruka imbere y'Imana Imana ibamere umugisha mwirinde bagihazi mufate ibihe byo gusenga mwongere ibihe bya Bibiliya musome ijambo ry'Imana benshi bafite ahantu batinya gusoma
ugasanga ise yisomera ngo kuko ubwami imana zantabara nico gituma namwara nico gituma nkomera mu maso yange akamera nk'urutare ariko utarebye ibibanza hejuru azagutabara bigenze gute bagihazi niyo magambo bitwaza none aha ndahaguruka kubwo kunyagwa no kumunyamubabaro ndashyira mu mahoro w'abacunira ingone nta yandi ubwo rero yakubwiye none aho itawumva kari none ariko ibya Yesu birya barambije abarambiye bagiye ntabwo turuta abisiraheli bazengurutse imyaka 40 mu butayu bataragera mu gihugu cy'isezerano kandi uko kuzenguruka kwabo nago kwabateye gukiranuka ahubwo kwabateye gukora ibyangwa n'amaso y'Imana mubimenye dufite ba Abraham bahagurutse bahagurukana na Baroti Baroti baratuzengereje batubuje guhagara ku musozi w'umugisha tandukana na Roti Naroti kandi turi mu gihe tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara ibyago cy'umukiranutsi ni byinshi ariko uwiteka amukiza muri byose urashaka ko Yesu agukiza tandukana na Roti urashaka ko Yesu agukiza tandukanye igitangaza cyo kwa Gihazi n'icyo kwa Elisa sinkubujije kwambika umukozi w'Imana sinkubujije kugabura umukozi w'Imana sinkubujije kugira gute ariko menye uburyo ukwiriye kubikoramo utabihaswe ikintu uzakora ugihaswe mwene data ukagikora ugihaswe ntabwo kizakubera umugisha ikintu uzakora ari uko ndinze kuguhereza imuguro ntikizakubera umugisha nge ndashoje azakiye urakoze cyane umunsi wari warakaye wageze aho birakariramo biba bibabaje vo uzi gufata iriba ry'amazi y'urubogobogo ukarihindura ibiziba icyo urakize kugeza ubwo n'inyamaswa ziza kunywera kuri iryo riba rigasanga n'amazi atobamye bagihazi turabarambiwe kandi n'Imana irabarambiwe ariko icyo nyishimira ukuri kwaba kurimo kuragenda kujya hagaragara Ese cyerekana ibutse abari badukurikiye ko bashaka gusanga kuri Kiranuka TV nge yo nagiye mu mavuta nkunda no kuyibagirwa kuyivuga Kiranuka TV ni channel yanjye ni channel yawe kandi bajyeho bagakora subscribe bakajya banareba ibigano bitambukaho banyihera iyo nkunga rwose kandi nibatanayima nabwo sindi bubatera amabuye ariko bayimpe mu izina rya Yesu bayisansibilize igera ahantu hashoboka umunsi twagize umugisha tukabona ibikoresho byo kuyikorera tuzajya tuyitambutsaho ibintu byera kandi bishimwa n'Imana hasigaye uwiteka duhana umugisha amen reka dusengere rero n'ubundi sosite reka turagushimiye izina ryawe ryera nirihabwe icyubahiro ndasenya umwuka wabagihazi mu izina rya Yesu ndahamagara umwuka waba Elisa ndahamagara umwuka waba Eliya ndahamagara gukora kw'Imana uwiteka data wa twese uri mwiju ufite imbaraga zihagije zo gukora ibitangaza zo gukora umurimo wawe nkuko bikwiriye mamagaye ubwiza bwawe mamagaye igikundiro cyawe mamagaye ijambo ryawe mamagaye gukira kwawe mu izina rya Yesu Kristo rengera abakozi bawe kandi iki kiganiro kigenda kigere kure kandi uwiteka gihumura imitima y'ubwoko bwawe ndagushime ngakomeza kubana natwe komeza kudushyigikira muri byose mu izina ry'Uwiteka Imana yacu amen.